Ibihe byiza wakoze subscribe kuri Pola Vibe. Ni wa muhungu w'Abanyarwanda, mwite Rutikwa n'Ingoga, mwite Rushenguza Iminega, mwite Mapora, mwite Green C. Ndaza sinshirayo, ndahantu hose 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 nk'agasukari. Uyu munsi nakira igisambo gikuru, bamwita Cyogesho, bamwita Best Comedian. So, Bite G? Birakocoka se G? Ibintu biradundika se? Ese mane baze baze ikibazo kimwe. Ndakumva. Ubundi ni ibiki bikocoka? Ibikocoka se? Buriya rero, Emaporo, hari ibintu utazi. Wowe urumva ngo birakocoka, ariko ntabwo uzi aho biba bikocoka. Hari igihe uhura n'akajama hano mu isenta, kakakujagaraza, ewana ukumva mu bwonko bwawe birimo birakocoka Suhuza fo. Abanyarwanda, suhuza. Muranzi se? Banyita Cyogesho. Icyo ngiye kubazanira ntacyo muzi. Hari utuntu bita siritwe bakaraga mutya. Yewe we, ye. Fo. Fo, Yewe. fo. None se, Ndenda kubakubita man, akantu ka wizi. Reka mbanze kubaza akabazo kamwe. Fo. Ubundi mujya mumbabara nyine, nuko ikiganiro tuba twagitangiye nyine, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba naho rirengera, umujyi wa Kigali ndetse n'intara ya gatandatu y'abadiaspora, maximum respect on heart kabisa, tubahoza ku mutima. Wenda warakoze subscribe, akandi ko kajya kuvuga ngo uri umuntu w'agaciro kandi uri umuntu w'ingenzi. Byose Cyogere, reka mbanze kubaza akabazo kamwe. Sawa. Ubundi abantu nyine bakuzi ku izina rya Cyogesho, ubundi ukora iki kugira ngo ubeho? Kugira ngo mbeho? Uri umukomediye, uri umuhanzi, uri umubyinnyi, uri umuraperi, ukora iki? Emapara, oya. Wiseka, wiseka. Reba kamera, Oya. reba Wiseka, oya. Uyu mugabo ngo ni Emapara mureba hano aranserereza bikambabaza gute? Mwabafana mwe, ndabizi muramwemera, n'ubwo muramwemera, ndabizi. Byatari n'abantu bacu byatari. Reka nkuremo wenda rinete mubanze mubone neza. Banyita Cyogesho. Ese urimo urareba neza? Fu. Ariko zakuguhaniye mwana, zakuguhaniye. Buriya nureba se amatsikiza aba atarakora G. Mubaze akantu kamwe: ni uwuhe muhanzi mu Rwanda wemera indirimbo ye? Ariko ubwo kuyemera, ubwo Kuvuga ngo ndayikunda, fo. Nyine kuyemera, unadukubita n'akavasi. Ni Bitikiri. Bintikiri, twagiye. Kajya mbanze murundemo, yewe banyita Cyogesho. Oya, Bitikiri abanza, njyewe niteguye ku Reka nze mushyiremo. Njyewe ntabwo nshaka gutinda, natirindwi irahagije yonyine ukigendera. Bidikira, kanze mugutereremo, banze umubare. Bamwita Bidikira. Bintikira cyangwa ni Bitikira? Bidikira, abamuzi bakomuzi ku izina kamubuze, ariko ntabwo namubura, ndamukunda. Niyo ndirimbo urambwa ukuntu yitwa? Ucuranga muri koteri batadukubita strike. Wayumvise? Gushyira muri koteri batadukubita strike. Twagiye. Arababwiye iki kutavuga se, kutavuga se? Reka mbaze nyitangize, noneho nyiririmbe muyibone fo. Reka nyitangize muyibone. Nawe isha, nawe byaragutikuranye. Biba byarancanze, DJ gisigaho. Rega iyi si niyo mbi abayituyemo. Ngaha twagiye. Bahita sinabyaye indirimbo ariko n'igihe, ariko manza mwita Zeo Trap, niko yitwa. Fo. Ze naganoga nagasora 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 nagagura nagagura nagaguha nagaguha nagakuba akuguha yajya gupfa uwo baye umurapa niyoga niyo yose naganoga. Ruzigiri. Cyongera kabaze kubwira, reka kubwira. Emapora ji, ndayikanda. Reka kumenya, reka. Ndayikanda fo, oya, ndayikanda, oya, ndayikanda fo. Banyarwanda, Banyarwandakazi, uwo nakiriye na n'uyu mwanya ntabwo ndamenya urwego arimo, niba ari umuraperi, niba ari umukomediye, niba ari umudanseri. Ayiwe, imbavu zanjye we! Njye ndi umukomedi. Uri umukomediye? Kandi nkakunda n'indirimbo z'aba bahanzi. Hanyuma ni uwuhe mukomedi mu Rwanda ufana? Uwo mfana? Cyane cyane nkunda kwifanira Gasikiri fo. Gasikiri uramukunda byatari? Gasikiri ndamukunda, twaranakoranyeho. Twarakoranye. Umuhanzi mu Rwanda ukunda ukuyemo Bitikiri? Bidikira, toto cyawe. Ukunda papa cyangwa yewana cyogesha umugenzi aragusuza bya hatari. Wamenye ko afite igitaramo ejo bundi se? Afite igitaramo? Ntabwo wamenye? Ntabwo mperuka kujya kuri noza kuri murandasi. Ngo mbanze ndebe, ariko ndashaka amakuru kuyakurura. Oya, ntacyo, ndaza kuyaguha nyuma ya kamera, ndaza kuyaguha. Sawa, Hanyuma sawa. Bruce Melody ni umuhanzi wa kangahe mu Rwanda? Bruce Melody mbona yaba umuhanzi wa mbere, kuko Bruce Melody yaragifashe. Araririmba, ararapa? Araririmba. Araririmba. Mwese ari Diamond na Platinum, we neza? Nakwemera Diamond. Diamond ubona aruta Platinum? Mwese Konde Boy na Harmonize yemera? Harmonize. Konde Boy na Harmonize yemera Harmonize? Harmonize niwe nemera. Ni we Harmonize. Mwese Rusake na Riderman ukunda nde? Rusake na Riderman, buriya se umuntu se yakunda Riderman buriya ra? Riderman arenze Rusake. Fo. Ntabwo ndamukanda neza ngo mbanze mufunge, ariko ngo mbanze menye indirimbo ze akunda kuduha. Ubundi njye nkunda umuhanzi namenye iki nawe. Umuntu witwa Neg G the General muzi? Ntawe ndamenya. Ntabwo muzi. Ubu se mu Rwanda ubundi uzi abahanzi bangahe? Ni benshi. Urugero? Nihereyeho papa cyane. Mwana, ntabwo twamutindana rero. Mwakoze uko mwabanye natwe, mwumvishe ko hagati ya Diamond na Platinum yemera Diamond, hagati ya Kunde Boy na Harmonize yemera Harmonize. Simbizi gusa ni agace tuba twahuye n'abana nyine bisekereza, ifite talent yo kwisekereza abantu, arabikunda, abirimo neza, ameze neza. Ni cyogesho, umwite cyogesho cyangwa se umwite Papa cyangwe. Ubu ni umwite imeka we papa cyangwa ntabwo ari izina ryawe, wenda faza ifata cyogesho, ariko byose ni kimwe neza ko mwese ni uko nyine urwego rw'u Rwanda. Ariko ndabakunda kandi ndabemera bya hatari. Maximum respect yo kuba warabanye natwe. Ibihe byiza kuri wowe wahisemo kubana natwe kuri Pola Vibe. Uyu mungu ni mukeneye, muzanyandikishe muri comment, nzamugana naribi. Sha musaza, wakoze cyane. Fo. Cameraman.